Huza mbifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe kandi Imana ibahe umugisha mu byo muri bwerekezeho amaboko yanyu uyu munsi. Nkomeza no gushimira abantu bakomeje gukanda subscribe, bakomeje kutubaza ibibazo bitandukanye muri comment dushobora kubashakiraho ubumenyi, ndetse n'abakomeje kudukurikira tunabamenyesha ko ari mwewe b'ingenzi dufite mu kuba twagera kure hashoboka. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku kibazo cyabashijwe n'abantu benshi batandukanye, cyane cyane ko rimwe na rimwe bumva n'abantu babiganira ariko badafite amakuru ahagije. Rero niyo mpamvu duhari kugira ngo dusangire ubumenyi, nk'uko bisanzwe dusanzwe dushaka ubumenyi ku bintu bitandukanye, yaba iby'ikoranabuhanga cyangwa se ibindi bintu umuntu yamenya mu buzima busanzwe, cyane ko ushobora kuba wabibazwa n'umuntu runaka cyangwa se nk'umunyeshuri ku kigo bakabikubaza ukaba wabikoresha bitewe n'iyo mpamvu tuba twashatse ubumenyi butandukanye kugira ngo tubashe kuba tubufite. Uyu munsi rero ikibazo cyabajijwe cyane ni abantu batubajije kuba twabashakira ese mu Rwanda dufite minisiteri zingahe, ese ziyoborwa na bande, ndetse niba hari ibigo bizishamikiyeho ni ibihe, tubibabwire ndetse tubabwire bishinzwe iki, bikora iki. Rero twihuse dushobora gutangira. Nk'uko bigaragara hano muri screen murabona ni minisiteri zitandukanye. Muri rusange mu Rwanda dufite minisiteri 18 ndetse n'ibiro by'umukuru w'igihugu. Twihuse reka duhere kuri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi iyobowe na Dr. Gerardine Mukeshimana. Iyi minisiteri ifite ibigo bishamikiyeho bigera muri bibiri. Icya mbere ni RAB, icya kabiri ni NAEB, aricyo kigo gishinzwe kohereza mu mahanga ibikomoka ku buhinzi. Minisiteri ikurikiyeho ni Ministry of Defense, minisiteri y'ingabo iyobowe na Major General Albert Murasira. Iyi minisiteri nayo ifite ibigo bishamikiyeho bigera muri bitatu. Icya mbere ni Rwanda Peace Academy, icya kabiri ni Zigama CSS ndetse na Rwanda Military Hospital. Minisiteri ikurikiyeho ni minisiteri y'uburezi ariyo Ministry of Education iyobowe na Minister Dr. Valentine Uwamariya. Iyi minisiteri ifite ibigo bishamikiyeho bigera kuri bitanu. Icya mbere ni REB, icya kabiri ni HEC, Higher Educational Council aricyo kibarizwamo amashuri makuru na za kaminuza. Tukagira ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi ngiro WDA, tukagira kaminuza y'u Rwanda University of Rwanda, ndetse tukagira na Rwanda Polytechnic. Hakurikiyeho minisiteri y'ibidukikije, Ministry of Environment iyobowe na Minister Dr. Jean d'Arc Mujawamariya. Iyi minisiteri nayo ifite ibigo bishamikiyeho bigera muri bitanu. Cya mbere ni REMA, Rwanda Environment Management Authority, ngakurikiraho Rwanda Land Management and Use Authority, ikigo gishinzwe imikoreshereze y'ubutaka. Ngakurikiraho Rwanda Water and Forest Authority, ndetse na Rwanda Meteorology Agency hamwe na Rwanda Green Funds. Minisiteri ikurikiyeho ni Minister in charge of emergency management, ishinzwe ibiza, gukumira ibiza no kuba wenda mujya mubona ko hari igihe abantu bahuye n'ibiza bafashwa mu buryo butandukanye. Rero bibarizwa muri iyi minisiteri ariyo ishinzwe ibiza iyobowe na Minister Marie Solange Kayisire. Iyi minisiteri nta kigo kishamikiyeho. Hakurikiyeho minisiteri y'imari n'igenamigambi, Ministry of Finance and Economic Planning iyobowe na Dr. Uziel Ndagijimana. Iyi minisiteri ifite ibigo bishamikiyeho, icya mbere ni RSSB, icya kabiri ni Office of Auditor General, ibiro by'umwoditeri mukuru. Hakurikiraho Rwanda Revenue Authority, hagakurikiraho National Institute of Statistics aricyo kigo cy'igihugu kibarurishamibare, ndetse na Special Guarantee Funds. Hakurikiyeho minisiteri y'ububanyi n'amahanga iyobowe na Dr. Vincent Biruta, nayo ifite ibigo bishamikiyeho bigera muri bibiri. Icya mbere ni Diplomatic Mission
ariyo ibarizwamo ambasade z'ibihugu bitandukanye ndetse na Rwanda Cooperation Initiative. Hakurikiyeho Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango iyobowe na Minister Professeur Jeannette Bayisenge, nayo ifite ibigo biyishamikiyeho bigera muri bibiri. Icyambere ni inama y'igihugu y'abagore ndetse n'inama y'igihugu y'abana. Hakurikiyeho Minisiteri y'Ubuzima iyobowe na Minister Dr Daniel Ngamije, nayo ifite ibigo biyishamikiyeho bigera muri bitanu. Icyambere ni RBC Rwanda Biomedical Center, icya kabiri ni CHIK, icya gatatu ni CHIB, icya kane ni FDA Food and Drug Authority, icya gatanu ni Health Facilities. Bino bigo by'ubuzima, ibigo bitandukanye by'ubuzima biri ahantu hatandukanye mu gihugu. Hakurikiyeho Minisiteri y'Ikoranabuhanga no guhanga udushya iyobowe na Minister Paula Ingabire, ndetse ifite ibigo biyishamikiyeho bigera muri bine. Icyambere ni Rwanda Information Society Authority, icya kabiri ni RURA Rwanda Utility Regulatory Authority, ikigo gishinzwe ibijyanye n'ubuziranenge ndakeka. Hakurikiyeho RDB ndetse na National Post Office. Dukurikijeho Minisiteri y'ibikorwa remezo iyobowe na Ambasaderi Claver Gatete. Iyi minisiteri ifite ibigo bishamikiyeho bigera muri bitandatu. Icyambere ni Rwanda Civil Aviation Authority, icya kabiri ni Rwanda Transport Development Agency gishinzwe ibijyanye na ubwikorezi. Hagakurikiraho Rwanda Housing Authority, kino kigo gishinzwe ibijyanye n'imiturire. Hagakurikiraho REG, WASAC ndetse na Road Maintenance Funds, ikigega gishinzwe gusana imihanda. Hakurikiyeho Minisiteri y'Ubutabera iyobowe na Minister Johnson Businge, nayo ifite ibigo bishamikiyeho bigera muri birindwi. Icyambere ni Rwanda Law Reform Commission, icya kabiri ni National Public Prosecution Authority, icya gatatu ni National Commission to Fight Against Genocide CNLG, icya kane ni RIB, icya gatanu ni Institute of Legal Practice and Development, icya gatandatu ni Rwanda Forensic Laboratory, kino kigo gishinzwe ibijyanye n'ibimenyetso yaba kwipimisha ingano ya alcohol iri mu mubiri cyangwa se ibijyanye na autopsy. Noneho icya karindwi ni Rwanda Correctional Service. Hakurikiyeho Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu iyobowe na Minister Gatabazi Jean Marie Vianney, ifite ibigo bishamikiyeho bigera mu 9. Icyambere ni ikigo cy'igihugu cy'amatora National Electoral Commission, ikigo cy'igihugu cy'indangamuntu. Hakurikiraho National Rehabilitation Service, hagakurikiraho Rwanda Demobilization and Reintegration Commission gishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare. Hagakurikiraho RODA, hagakurikiraho FARIS, hagakurikiraho NCPD, ikigo cy'igihugu gishinzwe abafite ubumuga. Hagakurikiraho Media High Council ndetse na RBA. Hakurikiyeho Minisiteri y'Abakozi ba Leta n'Umurimo iyobowe na Minister Kayirangwa Rwanyindo Fanfan. Iyi minisiteri nayo ifite ibigo bishamikiyeho bigera muri bibiri. Icyambere ni Rwanda Management Institute, icya kabiri ni Public Service Commission. Hakurikiyeho Minisiteri ya Siporo iyobowe na Minister Aurore Mimosa Munyangaju. Iyi minisiteri iyo ishamikiyeho those federations, amafederasiyo atandukanye, nkuko tubizi ko tugira amafederasiyo menshi arimo y'umupira w'amaguru ndetse y'amagare n'izindi zitandukanye, arizo zishamikiye kuri Minisiteri ya Siporo. Hakurikiyeho Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda iyobowe na Minister Habyarimana Beata. Iyi minisiteri ifite ibigo bishamikiyeho bigera muri bitatu. Icyambere ni RSB, ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge. Hagakurikiraho NIRDA ndetse na LCA, ikigo cy'igihugu cy'amakoperative.
Hakurikiyeho Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco iyobowe na Minisitiri Rosemary Mbabazi, nayo ifite ibigo bishamikiyeho bigera muri 4. Icya mbere ni Inama y'Igihugu y'Urubyiruko, hagakurikiraho Itorero, hagakurikiraho ikigo gishinzwe inzu ndangamurage, ndetse hagakurikiraho n'ikigo cy'igihugu cy'ururimi n'umuco. Hakurikiyeho Minisiteri in charge of cabinet affair, cyangwa se Prime Minister Office, ibiro bya Minisitiri w'Intebe, biyobowe iyi minisiteri ishinzwe ibiro bya Minisitiri w'Intebe cyangwa se cabinet affair iyobowe na Ines Mpambara, iyo nta kigo kishamikiyeho. Noneho tugakurikizaho na Minisiteri yo mu biro by'umukuru w'igihugu iyobowe na Judith Uwizeye, nayo idafite ikigo na kimwe kishamikiyeho. Tubibutse ko ibi tuba twabikoze kugira ngo tugire ubumenyi butandukanye, cyane cyane ko haba hagamijwe kugira ngo twige tumenye ibintu umuntu ashobora kuba yamenya, yakenera kumenya. Nanone nkomeza kwibutsa ko mugomba gukanda subscribe mu gihe mukeneye ko tukomeza kubakorera ubushakashatsi ku bintu bitandukanye, ndetse ukaba watwandikira muri comment n'icyo wumva ko twaza gukorera ubutaha. Ciao.